Ni ukuvuga ngo inzovu rero we, ikibanza naguha, Naho wiyibiye. Natera intambwe imwe hano, imwe, ebyiri, eshatu, ni hano honyine ngo Konyese. Honyine. Ako ari toilette yo gucukuramo. Nzovu, uragwa rero, ariko nta muntu mugufi ugwa, urahirima. Dream ni iki? Dream ni kuvana ka kantu, dream ni urabona kwa kundi moto igenda, yagera hagati ikazima. Amagi mu Cyongereza yitwa ngo iki? Amagi mu Cyongereza, ubundi ubwabyo byitwa mu Cyongereza, ahubwo baza ngo iki mu Kinyarwanda baryita gute? Warapfumaguritse, cyarapfumaguritse. Nuko ngo ni hehe se sha? Ni ukuvuga ngo njyewe nyuma y'uko nkora imihanda, naragenda ndakora, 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 mpita nza ngura ahantu hose mureba, ahantu ureba hose hose ndahagura, hano hose Ubu ndahagura. ntawe uri kubeshya, hano ahantu ni mu wawe. Aha nimo narahaguze, ndaje ndahagurisha. Ni umusazi n'inzovu mva, narahaguze neza ndahagurisha, ese mba ari mu wawe nyine. Yahoze ari iwanjye. Reka nkubwire. None reba na hariya. Jitafa yadusanze muri aka kazi. Iyi. Ariko dutanze, uzi ko kandi yiganye, mba yarahagurishije. uzi ko yiganye, naho Ni asigaranye. nk'igisazi kiri aho. Njyewe ahangaha hahoze ari iwanjye. Ahubwo bazahagukubitira wowe. Naho kugira ngo None se nabyemere, nyine- reba hariya ruguru, hariya hose ureba. Buriya ni ukuvuga ngo hariya Ntawe ugifite se ngo nanjye uzantuze? Barimo ko 300,000,000 nazanze. 300. Ore nturize, ndawazirekura hariya wowe. Wampaye ahesha eshatu se? Njye nta kibanza cya 6,000,000 mfite njyewe. Gita, mu by'ukuri se iriya ni uko ivuko ryawe cyangwa? Ni ukuvuga ngo nyuma y'uko nkora, None se Njyewe mama we na papa we bari batuye he? Bari batuye, papa yari atuye muza rafresheri, mama wanjye yari atuye hariya mu Hano, Gashyekero. Hano nzi ko ari ku ivuko se? iwawe. Oya, no. Nawe waguze nyine. Iyi. Yeah. Njye naje njyewe nagenda Uretse yihigira banza ndahiga. Ariko Iyi. reka nkubwire. Njye ntabwo ngira umwanya. Nagare gatoya. Yewe. Oya, ngwino reka tube muhanda, muze duhagarare hano. Aba bantu- Muze duhagarare hano. Abantu umva mama. Abantu badusanze muri social media. Reba Nyamabondo. Nyamabondo mwaguze i Rwamagana. Yeee. Nzovu, waguze he? Njyewe byahise amafaranga. Ariko ntibakuroze. Inzovu ntabwo ufite umuriro se? Kanombe nta muriro inzovu. Nzovu. Oya, Nyine Gita. ndakubaza, duhagaze hano, wenda Gitafu nimba naturimanganyije simbizi, ngo hari mu we Erega aranahagurisha. Jitafu buriya. Jitafu yakuye amafaranga menshi ngo kwa Didi yitobagura inzara. Yitobagura intoki. Adoda Nyine se inkweto. Nzovu yakoreye menshi kuruta yawe. Byihorere. Hajya buriya. Nyine kuki ntaho waguze? Erega ba Jitafu iyo abakire bamusigiraga n'izo nkweto nziza yazigurisha. Yii. Akazi. Akaziba. Kumwe Gita, ako kantu gato wamugani nge mite nubwo bitari ngombwa bitari mu byo turi kuganira. Yego. Iyo umuntu akuzaniraga inkweto, bikaba ngombwa ko uyibuze cyangwa ukayidoda, ukayica nabi, birangira bite? Ni ukuvuga ngo njyewe iyo wanzanaga inkweto, byabaga twagiranaga amasezerano abiri: kunyishyura cyangwa kunyambura. Ariko yaguhaga avance se? Nyine ndavuga iyo waramuka wishe inkweto ye cyangwa se ikakuburiraho. Urumva ni amasezerano abiri: aranyishyura cyangwa anyambura. Nanjye nawe nagira boss rero, kwica inkweto cyangwa nkayidoda neza, Nawe baramurira. byabaga biri mu masezerano abiri. Nyine iyo wabaga ubyishe ako warapfuye cyangwa ubwo uri umuserebanya, ni ukubaza iyo wabaga uyikoze nabi, swate ni ukugura wenda umupira, bikanya wenda uwupfumuye, byayigendaga bite? Ni ukuvuga ngo gupfumuka kw'inkweto byaterwaga na nyiraryo. Nyirayo yazanaga pressure ngo "Hey, ngo dore dore dore, ngo umwana wanjye, ngo umuhatindi." Yahitaga umwana, okay, inkweto nayo yahitaga ipfumuka. Ariko uri inturi. Wowe Warapfumaguritse. Kandi buriya Manasi ni nka byandi bajya bavuga ngo umufundi ntaburara. Nese Jitafu ari kuburara afite inkweto yazigurishaga? Ahubwo wenda Noneho nka Manasi mba yarwaye inkweto ziwe ukazigusha, aza kuzifata ngo sha, ngo mbabarira, ngo rwose ngo bazinyibye. Gita, hanyuma rero ngo kiriya kibanza ubu nangahe? Ni ukuvuga ngo kiriya kibanza, Cameraman akitwereke kiriya. Kiriya kiri ureba, ni ukuvuga ngo hariya ruguru urabona hano hose, ukamanuka, ukaza ukamanuka hano hose, Isusu nahawe. ndimo ndashakamo miliyoni 400 zo, 300,000,000. Nese wahazamuye etaje nibura Afite ubwo buryo se? Ukazaza ujya hejuru muri etaje, ukanywa agacupa, ureba iriya misozi hariya hose, reba ukuntu Ese ubwo afite ubwo buryo? Oya, buriya mana, uzi ikintu igitekerezo nagize se? Yego. Aha arashaka kuhatuza Diane, ariko amaze kunyereka ibintu nka biriya, mbita mvuga ndeka amagurisha. Uzi ko abantu batari bazi ko ufite ubutaka bungana gutya, ariko Ntabwo bari babizi. bakubona nk'inturi kumburi n'umukire. Yego. Ubu ni ukuvuga ngo hano Ega mwaducyanye we na Nyamabondo. Reka twebwe icyo dushaka turakizi. Tugira ishyari se? Twebwe impamvu, reka byumve neza Manasi, twebwe impamvu Ijambo ngo muradukiranye, wowe wakoze ugakira. None se reka nkwereke, Nzovu, mwashakira abantu batatu mpindurira ubuzima. Banza wihindurire. Abantu batuze, ndaguha kano Wambaye kabanza. nka metero nka zingahe? Yes, nyine umuntu Twabanye. Ariko turi mu Bumbogo. Ibumbogo. Ni iwanyu? Yego. Ku ivuko? Ah. Oya. Ntago ariho Hano navutse. naho. Naho waguze se nawe? Naho niguriye nyuma njyewe byo kuvuka, navukiye ngo za Kicukiro. Cyangwa naho wiyibiye nyuma? Eh, ni ukuvuga ngo Inzovu rero we ikibanza Naho naguha wiyibiye. Natera intambwe imwe hano, imwe, ebyiri, eshatu, ni hano honyine nguhaye. Akakonyeze. Ariko ari toilette tugiye gucukuramo. Toilette se? Ni ukuvuga ngo yakamwana we rero nawe. Ugiye kumutuza se? Imwe, ebyiri, eshatu, nawe ugomba gutura. Buri ntura igaruka. Ubwo se aho wahubaka iki? Ariko ni toilette. Ni ukuvuga ngo buri mukomede nzazamo intambwe eshatu zonyine. Eshatu. Yego. Niyo nzamuzatura, kandi ukuvuga ngo mu ntambwe eshatu uzubakamo département, hazavamo igipangu. Wowe uzashyiramo morgue, ni byiza. Ariko Azashyiramo morgue, ndabona mbese yakureba. Ahangaza impamvu hano utahubaka. Itafu rero. Hano Uvuze ntiwabona aho unywa mu karo. Nkamubaza. Kuri mukaru, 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 mukaru. Ariko hano hanywa Mukaru. uhanywa inzagwa Aha, Paul. n'ibigage. Yaha, ni ukuvuga ngo ahangaha Buri ntura igenda karya intoki. Niba mushaka nyuma y'uko mbatuje, ni ukuvuga ngo mbahindura Njyewe ubuzima. Urabizi ko ntajya menya kubeshywa no kuri manga ngende nkubeshya. Ibintu unyeretse mbifasha nk'aho ari ikinyoma. Oya, ntabwo ari ikinyoma. Mbese urambwira ngo hari aho hose metero 300, ngo kandi ngo miliyoni Ah, buretse. ngo miliyoni 300, kandi ngo uhaguze ejo bundi, wowe uyakuye he wowe? Ah, dore uretse gusobanurira aha hano hano duhagaze Wowe ni umwanya unzana aha? Uretse gato, duhagaze aha ngaha ntawe uzi ari ahanjye, ndangije njyewe ubuzima bwanze ndahagurisha. Ubu ni ahandi se? Aha ngaha ni ukuvuga ngo habuze ari ahanjye. Ubu ni ahandi kuri ubu? Ubu ngubu. Ni uwakwishyura amafaranga, ntabwo hakiri iwawe. Waragurishije. Ubwo ni Ni muri make mu baje kunyereka aho. Umva rero, twadongoye, twaguje menshi, mu mbabare, ndumva nanjye kugira icyaka, tumeze nabi. Hari ahantu udufaranga nasaguye ahantu magurisha, muze tugere mbagore akantu hepfo two kwinywera mu Nta gasantere. nzoga ya nzonyo nka Nta nzoga ya Gitafu aho. Ariko se Ya nzonyo. Ana se, Oui. umuntu yaba yaragurishije ubutaka ntagire ikintu aduha? Oya, ari byo, ariko tugomba ega mwe mujya mwibuka ko twanaruhanye Reka twongere imihanda turebe iki byose, muze mbere ka twicire icyaka. Icyakora cyica kigapfa. Aho icyishe ujyana nacyo, ntabwo uragitsirika. Yego. Nzovu uragwa rero, urabona ko nta muntu mugufi ugwa urahirima. Ariko hano nazahagura. Urabirinduka. Nasinze. Hano nazamuka gita. None reba nijoro we. Mwazakoze. Reba ijoro rya hano hantu. Ariko Nzovu Wamwe urwagwa wakwita muri iyi ruguru. Utarunyoye wabiki. Sagita, ubwo hari uhisemo kutuzana? Njyewe nyuma yo kugurisha hari ahantu narinuye, mbese mvuga nabonaga mufite inyota, nkabonye Inzovu urabona ko arimo gututubikana, mbese mvuga ni reka mbazana aha mbicire icyaka gipfe, hanyuma then tuhite dusubira hehe mu rugo tujya kuruhuka. Nzovu, urabona ibyo avuze ari ukuri cyangwa ukuri manganya? Impamvu tuzaravuga ko agiye kudutamo urwagwa. Ngo amagwara. Urwagwa, ariko turareba tuti pasiteri Manase ntabwo ajya anywa ibintu bihiye. Ubwo rero twari guhita twitandukana, cyangwa noneho reka dufate icyemezo cya kigabo tujyane muri botike. Mufate ibyana abagore ku Wagiye ariko se kubibwira bigaragaza ko watuguriye? Nawe Ndetse ntabwo nakwigurira. Mwese simbiciye Nta icyaka. nzoga ya nzonyo. Nta nzoga ya tapa wo. Twishyuye. Yego. Ubu rero ko ifanta imwe ngurira umva ibintu bya danger. No, ariko Inzovu ari ibintu arimo kuvuga umuneganya ijambo. Ndabona nkuki. Urabona biriya misozi twateye, ngo ugiye kutwereka ngo waba uguze amasambu, inzara ihadukubitiye, uza ubunyobwa buramara umuntu inzara. None se ahangaha umuntu umwe yaravuze, yari yakoze ubukwe, abantu bararya baranywa, barangije umwe aravuga ati ntabwo mazi, undi ati uraza guhagira mu bukwe bwanjye. None se ahangaha ko ndaje kukugurira, icyo umuntu akuguriye uragishima Ubwo ukacyakira. we Nzovu nk'umusaza bari kumuha agacupa, umuha akanyama, urarya yahange, umutega ubunyobwa sha. Yagize ngo yahagushe ngo miliyoni magana angahe? Ariko ni mu nzozi. Oya, njyewe ni ukuvuga ngo njye ndayafite n'amafaranga, bwo mba nanga kuyatangaza kuri radiyo kugira ngo batazaza kunyiba. Ariko si ukubeshya pe, mu bintu biba byose muriya mwa bagabo mwe, ari abagabo nibo bapfa abandi. Mbabwize ukuri, ubu ngubu ni ukuvuga ngo ejo bundi ibi ngibi mbere sino ni igihamya cy'ibintu bimwe. Ejo bundi nongeye kubatumira mu bukwe bwa Gitavu. Mfite umukobwa twakundanye mu nzozi, sindamubona, nawe ntarambona. Mu nzozi cyangwa mu ndoto? Ni inzozi zanjye. Nawe ejo bundi nzabazana. Kandi ikintu cya kabiri, Gusa gita, dream ni iki? Dream ni kubana ka kantu. Dream ni urabona kwa kundi moto igenda, yagera hagati ikazima, niyo bita dream. Inzozi mu Cyongereza zitwa ngo iki? Inzozi zitwa wele kicks. Eh? Zitwa wele kicks. Ahubwo warapfuma. Oya. Twamurinde. Narirukanse, ahubwo ntabwo napfumutse, ariko ijambo buturi. Amafaranga Amavamuhira. urimo kugurisha biriya bibanza byawe, washatsemo umwarimu akakwigisha. Akanyigisha Icyongereza. Ikibazo ahubwo nashakamo umugore. Mu kanya wariye amagi. Amagi mu Cyongereza yitwa ngo iki? Amagi mu Cyongereza, ubundi ubwabyo byitwa mu Cyongereza, ahubwo babaza ngo iki mu Kinyarwanda baryita gute? Ni gute? Ryitwa iriterano. Ariko warapfuma. Oya. Cyarapfumaguritse. Ni ukuri, ibindi baryita iriterano. Mana, amakubita inkuru rero. Ejo bundi nagiye Nyabugogo ngura kano kaboro, umumeri aranuburira. Nzi buriya mu bintu muzaza mujya guhahira Nyabugogo, ujya witondera muri bano bantu b'abakarasi. Buriya hariya bafite ubuntu bw'ubujiniki, aragenda agakubitamo amazi, yarangiza akaguha marito nk'iyi ngiyi, wowe ukayifungura uzi ngo ugiye kunywa marito. Kumba ari kuri Mangayi. Kumba ari kuri Mangayi. Aba ni abatubuzi nyine. Imana yo mu ijuru batabari bagendereye. Ngiye gukora ngiye gusengera abatubuzi bose bihane iriya ndwara barwaye, ku buryo ngiye gukora amasengesho y'umwaka wose najya nawe. Wariye igiye ushyiraho n'umunyu. Umunyu mu Cyongereza bata ngo iki? Umunyu wabita zakagendana. Mu Cyongereza? Nziza se. Ariko waramanyaguritse. Mu Cyongereza? Mu Cyongereza, ega buriya mwebwe buriya mujya muturenganya. Wowe wize mwiga mu Gifaransa, Gitafu niga twiga mu Gifaransa n'Icyongereza, none Utwaye iki? kano kanya. Ubwonko bwagushunyeho. Ibintu byo. Ndumva umunkosorera ata amagi mu Cyongereza ni ngo iki? Nanjye simbizi. Ugenekereza, ariko ujye ubona igisubizo. Sinabizi, nabivuga gute? Bahita ngo iki? Ntabwo.